reka tubanze dusuhuze abadukurikiye kuri Ishingiro Radio. Uyu ni wa mwanya tuba twarageneye agace k'ubuhamya bw'umuntu adusangiza byinshi byerekeranye nuko yabayeho n'ubuzima bwe, hanyuma tukagerageza kumwumva ndetse namwe kandi mukagira isomo mukuramo muri aka gace. Uyu mwanya rero turamarana nawe iminota itari munsi ya 30 atuganirize, atubwire byinshi byaranze amateka ye mu buzima bwa buri munsi. Wenda turamuha mwanya, nje ni Regisse Habineza, reka tumuha umwanya nawe abanza twibwire. Murakoze. Nitwa Mutoni Juri, ntuye mu kagari ka Gacurabwenge, umurenge wa Byumba, mudugudu wa Ruyaga. Umutoni Juri, tuguhaye ikaze muri uyu mwanya w'ikiganiro. Murakoze. Yego. Twifuje kuganira nawe nk'umuntu ufite urugendo rurerure rw'ubuzima bwawe, nk'umuntu wagize icyo wabwira abadukurikiye muri aka gace kacu ko kubwira abantu buhamya bwihariye bw'umuntu ku giti cye. Hanyuma nkawe Mutoni Juri, turagira ngo rero tubwire uko watangiye ubuzima cyangwa urugendo rw'ubuzima bwawe muri rusange kugeza uyu munsi. Se wari utuye he mbere, wabanaga nande, uducishizemo muri make. Yego, murakoze. Njye nari ntuye mu Burasirazuba, akagari ka Gituza. Yego, njyewe ubuzima naciyemo buragoye cyane. Njyewe nari umwana mutoya, nza kugira ibyago, mbyarira iwacu umwana afite imyaka 16. Nyimara kubyara iwacu barabibonye banga kubyakira, baranyirukana ndagenda njye Kigali, njyana n'umwana, umwana ndamurera. Nyuma nza gushaka umugabo, ariko icyo gihe ntaramushaka, nabaga n'ubundi mu buzima bubi, nkorekiye de nikorera gataro bikanga, nkabura yo kwishyura inzu. Nuko nyuma nshaka umugabo, nabwo biranga kuko nta myaka y'ubukore nari mfite, sinari mbizi ibyo ngibyo. Nuko nyuma anerinda n'ubundi kurikira wa mwana, nyuma nabwo biranga nyine ndagaruka nza kwibeshaho. Ubu ngubu ndacuruza mu isoko, nagize amahirwe mbona gashoro, ndacuruza mu isoko ariko abana ndabarera. Ariko yego, njyewe nari umunyeshuri, nanjye nari ndimo wa kabiri amashuri yisumbuye. Uwaneye inda ntago yari umunyeshuri, yarandutaga, yari afite imyaka 23. Namaze kubimubwira kugira ngo n'ababyeyi banyirukane, arambwira ati njye ntago nigeze gutera inda, aranyihakana. Oya, yari umusore wigendera gutya, nta kazi yari afite, nta kintu yakoraga, na n'isaha ntago nzi yaha. Arangije aranyihakana, iwacu mbibabwiye banga kubyakira, nabo baranyirukana. N'ubwo buzima nabayemo nyine, ntago yamuhohoteye kuko nanjye ntago yigeze amuhohotera, twarakundanaga. Bigera kuri iyo ntera. Yego, oya, ntago ari imibereho, ahubwo bahise bavuga ko njyewe umuryango nkukojeje isoni, mbaye ikirumbo nyine mu muryango. Arambwira ati genda utazatwigishiriza abana bandi basigaye ibyo wakoze. Yego, yego, yego. Kigali nagezeyo, hari undi mwana twari tuziranyeyo. Amafaranga nayagujije umuntu arayama, mubeshya nyine icyo ngiye kuyakoza, arayama yamaye nyine, ngenda gutyo mbe ku mwana nta n'ikintu njyanye, ndagenda. I Kigali naragiye kuko yari yarandangiye agace arimo ko ari Kagugu, ngeze Kagugu ndamubura, mubuze iryo joro ubwo nanaraye no ku muhanda n'umwana. Hanyuma wigeze no kutubwira uti abagabo cyangwa se undi muntu wese wambonaga aho ngaho muri ako gace yaramfataga akanjyana akanyo, abagucuraga bakujyanye, bari abasore, bari abagabo, ukereranye nawe utubwire. Babaga ari abagabo, abagabo nkuko nguko baba baragiye gushakisha,
babaragiye gushakisha n'abasore byose byabaga bivanze ariko nge nabonaga ari abagabo ubwo bose nabonaga bambaye ipantaro ntabwo nabashaga gusobanukirwa ngo ni abasore cyangwa n'abagabo wenda ugasanga ni wa wundi ufite urugo rw'umugore nyine n'abana wagirayo bakakwakira nyine nk'umuntu mushyashya ugiye guharara ariko hari no kubura umusore cyangwa uri umugabo ugiye kwishakisha ubuzima biri aho gusa bene izo ngeri turagira ngo tubwire n'abaga bubatse babana n'abagore n'abagabo ntabwo babaga bubatse babaga bibanda mu nzu zabo iyo mwagiragayo rero hari abaguprofitaga cyangwa se abarusabira mu nduru nibo wahuye nabo benshi cyangwa hari n'abatabakugiriraga impuhwe oya ntawakugirira impuhwe kuko buriya bakujyanye n'abafite ibindi yishakira akaguprofita n'akababaro kawe ukumva ko ntacyo bitwaye ubwo buzima se wabubayemo nk'igihe kingana iki nabibayemo hafi umwaka uwaje kuguha igice cy'ubamo cy'inzu situzuye we nawe byari uburyo bwo kuprofita cyangwa byari kugira impuhwe oya we byari impuhwe yatsanze ku muhanda arambwira ati kuvana umwana ku muhanda mwereka aho uba ushyireyo umwana sinogeye no kumubona ni naho waje kuva noneho ubana n'uwo musore waje kugucika ego sinari mfite yo mu nzu nagezeyo wunda namubura nkajya gusaba icumbi ejo nkabona ikiraka cyo gufura nkafura umwana bakamugaburira nuko ngize amahirwe mbona inzu bari kubaka barangira ati vayo ubuyirimo bamama icyumba kimwe mbaho ngaho ngeze aho nyine nyivamo muri uko kubura icumbi birumvikana ko wagize gucyugira reka mbyite kuzerera cyane muri Kigali ujya niwerekeza imibereho yawe n'uwo mwana byabaga bimeze byari bibi cyane cyari bibi cyane kwira utazi aho uri burare utazi icyo uri bugaburire umwana byabaga ari ibintu bigoye abadukurikiye n'abari butwumve kuri radiyo gerageza ubahe ishusho y'uburyo wabayeho muri icyo gihe nyine utari ufite icumbi n'ibyo watumagaho byavaga kugeza ubonye aho hantu bari kubaka ukabamo icyo gihe nyine nahuraga n'umugabo akambwira ati vayo ngenda guha bibiri nkagenda nkabikorera yaba nkunze yaba atankunze ariko ngavugana umwana wanjye aramuke nanjye mbone aho ndara nuko byagendaga kuko byari bigoye birumvikana ko nawe ubwawe urara muri karitsiye ejo ukajya mu yindi gutyo ni ibintu bigoye cyane hari nuko ngahuriraga no mu muhanda ukamusuhuza cyangwa se akagusuhuza we ukakubwira se ko wicaye hano hari igihe basangaga nicaye ku muhanda nkabibabwira ni njye nawe ufiteho kuba akambwira ati ngwino iri joro ndagucumbikira icyo gihe kuko utararaga hanze waragendaga akagucumbikira yego uko kugucumbikira ni nako kwabagamo kuguha iyo bibiri n'ibindi yego hanyuma umaze kubona icumbi rero aho bari bari kubaka ubuzima nyine bwarakomeje gutyo nza kubona amafaranga nshora agataro bakagufata bakamfata bamfata bakabimena cyangwa bakamfunga nyuma ndabireka nabyo mbona umuhungu arangira ati vayo tubane njye naragukunze ariko mba muri iyo nzu banije ndagenda ngezeyo ansiga mu nzu y'ikode arigendera ndamubura mubura ariko yaranteye inda ndayibyara nyuma twari turajya arambwira ati reka guha ibihumbi icumi wisubirire iwanyu ndataha ngeze iwacu barambwira ngo ntago banyakira n'inda ya kabiri nuko ndaza nzinaha n'ubundi ngumana ubuzima bugoye n'abana babiri uwo muntu ntabwo umwa
ubuzima bwe bwose naheta hiwabo niki iyo yaje kugucika akagenda gusakawe ubundi ngo agahungu katirarereye ni karongore inkumi ashobora no kukubwira ibintu ariko akubeshya ngiye yambwiraga buryo ki tuzajya iwabo kunyereka iwabo mu majyepfo akambwira buryo ki afite akazi nta kibazo najya kumva ko mbonye umugabo ariko byarangiye nawe mbonye ashitse gutyo twamaranye hafi umwaka oya twari twarayivuyemo tujya gukodesha hadi nuko ati yaragenda uramubura ubuzima bwongera buragucanga bakubye ibihumbi icumi mu rugo nabyo ubona ni ikindi kibazo ariko warayafashe narayafashe nsubira iwacu Gatsibo ngezeyo papa aranyirukanira kure ati genda ntabwo nkeneye kukubona ubwo nibwo nahise nongera ndabitegesha nzi ndaha ngeze inaha njya kodeshamo akazu ndahaba nuko ngakora ibiraka 2016 ntangira ubundi buzima ntabwo n'ubundi urakomeza ukareba ni kwa kundi ubuzima burakomeza bukagucanga wakwinjiza umugabo se cyangwa wajya gufurira umuntu akaguha icyo gihumbi nuko byagenze hari icyo wakomeje kugaruka wati kwinjiza umugabo akaguha icyo gihumbi cyangwa bibiri ese bikorwa mu buryo bwo gushoberwa cyangwa se kubura andi mahitamo abari ukugira ngo ubuzima bukomeze nk'ayo wabaye mu rugo gusa nyine no kugira ngo ubuzima bukomeze nawe ntabwo ubikora wishimye ahubwo wabuze icyo ukora kugira ngo urebe ko bwacya hanyuma ugereranije biraza kugora ari kwihangana nacyo bisangiza abandi kubikira ugereranije abari nk'abagabo bangaho uvuga wenda ati aba baciye mu gihe runaka wenda nawe nibanaga batuma ubuzima bukomeza nk'imibare kwa mu rwego ujyanye ugereranyije yego ntabwo nabamenya ni benshi nta nubwo watandukanye amafaranga bagiye batanga make menshi gusa muri buriya buzima nawakuregereza 5,000 kuko umuntu aba yagufasha uko ashaka birumvikana ntacyo wari utubwiye ati nageze ibyumba nabwo nkomeza kugira gutya nkajya mbona abandi icyo gihumbi bibiri gutyo ubuzima bugakomeza ubungubu uri umuntu navuga ngo ufite aho uhagaze cyangwa se ukundi ubayeho igerageza utubwire kugira ngo ufatishe ubuzima waje kubigenza kugira ngo mfatishe ubuzima njye nanone narongewe nibonera umuhungu turakundana dukundanye rero arambwira ati vayo tubane ariko hagati aho umwana wa mbere na yarambwira ati mujyane iwanyu turarera umuto umukuru ureba aho mujyana nuko ninginga mu rugo mbona baramufashe barambwira ati reka tugufatire umwana wowe ugende njye ndagenda nuko umugabo nyine turabana ubu turi kumwe ego hanyuma se haba hari ikindi yagukoreye cyatuma guhindurira ubuzima wenda nk'aka business n'ibindi byaguteza imbere oya aka business ni karaboneka ariko uko biri ubuzima ndimo ntabwo ari nk'ubwo narindi mu mbere birumvikana niki noneho se waba warahuriye muri ubwo buzima wabayemo kibi cyane cyangwa se ubona ko ari kibi cyagize n'ingaruka ku buzima bwawe ku buzima bwanjye cya mbere nabyaye undi umwana icyo gihe iyo ubyaye umwana ubuzima bwawe burahagarara kuko ntabwo bukomeza kuko intego wari wifitiye ntabwo zikomeza nk'ubu ngubu iyo mba narize wenda mba narabayemo ikindi kintu ariko ubuzima bwanjye bwarahagaze urumva ko nacyo ari ikintu kibi gikomeye kandi bakwita amazina atari yo iyo uri mu buzima nk'ubwo ngubwo kandi nawe n'andi mahitamo ufite urugero bakwita indaya inzererezi nagiriye ajya ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo nibyo byagukomerekeje ego
ikindi waba wenda bacyabuze ingaruka nk'uburwayi bukomoka kuba wenda warahuye n'abagabo benshi kandi ibindi nk'ibyo bikomeretse oya ntabwo nahuye nabwo kugeza ubu urashima Imana kutahuye yego uwo mugabo se mwana arasezeranye oya ntabwo turasezerana tumaranye igihe kuva 2017 gira rero icyo ubwira abadukurikiye kuri ishingiro radio ndetse na birumvikana na radio ishingiro ugira icyo ubasangize ku byerekeranye n'inama wavanyemo inama wabagira njyewe inama nabagira nayigira abana b'abakobwa kuko twebwe abahungu batwereka ko badukunze ariko hagati aho ntabwo baba badukunze rero njye inama nabagira ni ukutishinga ibibirangaza impano za hato na hatoya kuko nizo zatumye natwe tugwa mu gishuko cyangwa se niba agiye guhura n'umuhungu akoresha agakingirizo kuko iyo wabyaye iwanyu n'imiryango n'abantu bose bahita babona ko uri indaya kandi wenda utari nayo rero hagati aho ngaho bajye bifata bamenye uko bitwara niba kuboneza bibananiye bakoresha agakingirizo cyangwa se baboneze kuko buriya buzima ni ubuzima buba bugoye cyane ese uko ababyeyi bakwirukanye ukiri muto uwabakwereka wababwiye cyangwa se urumva bafite imihango ubushya impuhwe zo naza kuko nanjye naza bangiriye gusa urenzaho kuko ari ababyeyi bawe kandi kukwirukana n'uburenganzira bwabo kuko uba wakosheje ubungubu njyayo ujyayo ntago bakwirukana kuko uba uri umwana wabo kandi ufite iyo barizwa ariko ntago kabura mu muryango kuvuga ngo dore ntago kabura kuvuga ngo dore yabyaye ibinyendaro abamuvukana bose baba banabivuga haguma ubuzima njye numva namutoza kutajya mu bintu by'ibishuko kunyurwa na dukeya muhaye ubwo twagira turebe uburyo ugerageza kurera abo wabyaye abo nabyaye ntabwo nabifuriza guca mu nzira naciyemo uragerageza ukabaganiriza kuko uwo mukuru we ni n'umukobwa kandi amaze kuba mukuru ari kugira imyaka 11 ntabwo rero navuga ngo umwana wanjye uzigire muri ibi ngibi urahana ukamwigisha inzira z'imyororokere ukamwigisha ukagerageza nawe nk'umubyeyi kuko akenshi natwe twabiciyemo nta myororokere batwigishije ababyeyi urabizi ababyeyi ba kera baravuga ngo bari kwigisha abana ibishitani banumva muri kubiganira ngo muri kuganira ibishize iby'isoni rero ntibabone uko bakwigisha abubungubu cyangwa se n'uwawe arimo ubona bashobora kuvuga icyo kintu bagatinyuka bakabiganira ku buryo wenda umuganiriza ukabona yabohotse mu kuganira kuri ibyo bintu kuri iyo ngingo akabyemera yego abubungubu baragerageza ntabwo ari nk'aba mbere ubona se umwana wawe wamushishikariza kuba yakoresha nk'agakingirizo cyangwa indi miti ishobora kumurinda kuba yatwara inda ya za hato na hato zitateguwe yego njyaho kugira ngo abyarire mu rugo ahure n'ibyo bibazo yakoresha agakingirizo cyangwa se akaboneza izo nyigisho wazitanga yego njye nazitanga Jori reka tugarukize hanyuma ikiganiro cyacu tunagushimiye ku mwanya wawe waduhaye yego murakoze abaraza kuguhuya cyangwa abadukurikira kuri radiyo ndetse n'ishingiro radiyo
tukubizere ko n'ubutaha tuzongera tukabana mu wundi mwanya w'igice cy'ubuhamya bw'umuntu ku giti cye urugendo yaraciyemo n'ibyamubayeho kugira ngo abashe kwereka sosiyete ko iki n'iki gishobora gukosorwa kikajya mu murongo ibintu bikagenda neza. Yego, murakoze.